Banyarwandakazi inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba turabasuhuje. Turi kuwa gatanu tariki 16 ukwezi kwa 10 umwaka w'ibihumbi 2020. Mukaba mugiye gukurikirana ikiganiro biza tubireba tugaceceka. Ni ikiganiro mutegurirwa n'urubuga biza tubireba mukakigezwaho nanjye Jeanne Pomisene Mporamusanga. Inshuti muduteze amatwi tubibutse ko impamvu yatumye dushyiraho iki kiganiro ari ugushishikariza abanyarwanda gucika ku muco mubi wo kurebera amahano abera mu muryango nyarwanda tutitaye kuyakora cyangwa uyakorerwa. Ibi rero tubyamagana kubera ko ari cyo cyatumye inshuro nyinshi igihugu cyacu u Rwanda kigenda kigwa mu kangaratete. Niyo mpamvu tubasaba ngo mu gihe wumvisha ikiganiro cyacu ukumva kikunyuze ujye ugira umwete wo kugishishikariza bagenzi bawe, ndetse tunasabe yuko mukomeza kuduha ibitekerezo mutwandikira kuri email yacu mporanepo@gmail.com cyangwa se mutanga ibitekerezo ku rubuga rwacu rwa YouTube. Tunabasaba kandi gukora subscribe cyangwa se s'abonner nkuko bivugwa mu Gifaransa kugira ngo turusheho kwagura umuryango nyarwanda ushyira mu gaciro. Inshuti muduteze amatwi rero nkuko mubimenyereye inshuro nyinshi tuza mu kiganiro tubafitiye abatumirwa. Kuri uyu munsi rero tubafitiye abatumirwa babiri kandi benshi muri mwe musanzwe muzi. Muri abo ngabo dufitemo Jean-Marie Vianney Ndagijimana, wabaye muri politike y'u Rwanda imyaka myinshi aho yabaye ambasaderi mu bihugu bitandukanye, ndetse nyuma ya 1994 aza kuba ministre w'ububanyi n'amahanga muri guverinema yari yiswe guverinema y'ubumwe. Ubu ngubu akaba ayobora umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu witwa Ibuka Bose Rengera Bose, ndetse akaba ari no mu ihuriro ry'imiryango n'amashyaka nyarwanda ryiswe Rwanda Bridge Builders. Turi kumwe kandi na Joseph Matata, benshi cyane muzi, n'umwe mu banyarwanda bahirimbaniye uburenganzira bw'ikiremwa muntu mu Rwanda ndetse no mu mahanga mu myaka myinshi ishize. N'uyu munsi akaba ari byakirimo, akaba ari umuyobozi w'umuryango uharanira uburenganzira bw'ikiremwa muntu CLEAR, ndetse akaba afatanya na bagenzi be muri Rwanda Bridge Builders. Reka rero ntatinze mbaho umwanya abasuhuze abaduteze amatwi. Bwana Ambasaderi Jean-Marie Vianney Ndagijimana, ndagira ngo ufate umwanya mutoya usuhuze abakunzi babiza tubireba tugaceceka. Urakoze cyane, mbaje kugushimira muvandimwe Jeanne Mporamusanga, ariko kandi nkakubwira ko nishimiye cyane ko wantumiye hamwe n'umuvandimwe wanjye Matata. Tumaranye igihe dukorana byinshi, twari duherukanye mu biganiro, ariko ibyo avuga ndabikurikira kandi akenshi nako niteka biba bijyanye n'ibyo nanjye ntekereza. Nkagira ngo ndamutse n'abadukurikiye muri iki kiganiro, abazacyumva bose, kuba duhuye tugatangira kuganira nuko tuba dufite icyo dushaka kugeza ku banyarwanda kijyanye nanone n'inshingano twihaye, haba muri Ibuka Bose Rengera Bose, haba muri CLEAR yo kurwanya ubudahana, cyangwa se iriya nshingano nshya twihaye yo kugerageza guhuza abanyarwanda twubaka ikiraro cyabahuriza mu mahoro n'ubuvandimwe. Ubwo ndabashimiye cyane, ndabaramukije mbivanye ku mutima. Murakoze. Urakoze cyane Ambasaderi Jean-Marie Vianney. Ndagira ngo rero Matata Joseph nawe ufata umwanya usuhuze abakunzi babiza tubireba. Urakoze cyane Bwana Mporamusanga Jean Pomisene kuntumira mu kiganiro. Nibwo bwa mbere nje kuri radio yawe. Iki kiganiro washyizeho cyo kugira ngo abantu bareke kurebera, ni ikiganiro gishimishije cyane. Buri teka ikishizeho cyose ndagikurikira, uretse gusa ko uyu munsi wenda Imana ubwo niko yabiteguye ko tuza kubonana tukaza kuganira hano. Nkambone umwanya wo gusuzera abakunzi b'iki kiganiro na radio yawe, nkaba nizera ko turi buze kubakora ikiganiro cyiza kandi gishimishije na mugenzi wanjye mu grand frère Jean-Marie Vianney Ndagijimana. Merci beaucoup. Murakoze cyane namwe.
nk'uko rero mwabyumvise ku munsi w'ejo nabaye nk'utanga impuruza kuri biza tubireba tugaceceka, mpamagarira abantu bakuze bari mu kigero cy'imyaka rwose yisumbuye hejuru ya 50 n'indi 60 70, mbahamagarira kugira ngo bitabire ikiganiro cy'uyu munsi. Impamvu nta yindi nuko hari ikiganiro nari numvishe cyatambutse kuri Igihe, ikinyamakuru cyitwa Igihe, ikiganiro cyakozwe n'umwe mu bagabo bakuru, nawe navuga ko ashesha akanguhe, witwa Murashi Izayi. Uyu mugabo akaba azwi mu mateka y'u Rwanda ndetse muri politike y'u Rwanda, aho yabaye ambasaderi w'igihugu cy'u Rwanda mu gihugu cya Uganda, ndetse akaba yarakoze n'imirimo itandukanye nko kuba yarigishije mu mashuri atandukanye haba mu Rwanda no mu Burundi. Ikindi nuko uyu mugabo bivugwa ko ari umushakashatsi. Icyo kiganiro rero yakoze ni ikiganiro cyateye benshi impungenge ku mateka y'u Rwanda, kuko yavuze amateka abanyarwanda benshi batari bazi cyangwa se batamenyereye gutyo. Ndagira rero ngo twinjire mu kiganiro, hanyuma kubera ko mwagize umwete wo kwitabira kino kiganiro, mwumvishe impuruza yanjye, ndagira ngo mbanze mbibashimire, ariko nanabaha umwanya kugira ngo mugire ibyo musobanurira abanyarwanda. Tudatinze rero, ntabwo turi bujye mu kiganiro cyose uko Murashi yakivuze, ariko turibanda cyane cyane ku mateka yagiye atangaza, bigaragara ko abantu benshi batanyuzwe nayo cyangwa se bavuze bati ibi ngibi ntabwo ariko kuri. Nk'uko rero benshi babigaragaje muri iki kiganiro, Murashi yagoretse amateka cyangwa se yambura abanyarwanda bandi ubunyarwanda, aho yatangiye avuga ku Rwanda nyakuri ndetse n'u Rwanda rwahimbwe n'abakoloni b'abazungu. Muri aya mateka rero tuzi neza ko u Rwanda hari ibice bitoya byometswe ku Bugande ndetse n'agace gatoya kagiye kuri Kongo, ahari wenda no ku Burundi, ariko we yashyizemo ikintu kimeze nko gukabya, avuga ko u Rwanda ruzwi nyarwanda ari rwo yise u Rwanda nyakuri, ari u Rwanda rwagendaga rukagera ku nyanja. Ntago nzi inyanja yavugaga ari iyihe, kuko Afurika ikikijwe n'inyanja, ariko yavuzemo ibihugu nka Uganda, Tanzania, Kongo n'u Burundi, yerekana ko aho hose hari u Rwanda. Iyo rero umuntu avuze ko u Rwanda rwageraga ku nyanja, wareba uko uyu munsi rungana, hazamo ikintu cy'ikikango gikomeye cyane. Rero ni naho hari ikinyoma cya mbere kibanza kigaragaza ko abazungu bahimbye u Rwanda rutabaho. nkaba ngira ngo wenda duhereye kuri iki ngiki, bwana ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana ndetse na Joseph Matata, mugerageze kudusobanurira mwebwe nk'abantu bakuze, mugeranyirize abanyarwanda badutega amatwi u Rwanda kuva ku nyanja ya Atlantique no kuva ku nyanja y'Abahinde, bahurira hano mu hagati baragabana. Mu kugabana rero baravuga bati iki gihugu kinini cy'igihanganye reka tukigire gitoya. None bari mu bihugu binini by'ibihanganye by'abakoloni bitabagaho, barema Kongo, barema Uganda, barema Tanganyika, u Rwanda baruheza hagati. Ubu ni u Rwanda rwa Gasabo twabuze. Iyi ahubwo niyo balkanisation, bajya bavuga ngo Kongo ngo izaba balkanize, ahubwo niho balkanisation du Rwanda. U Rwanda rwabaye balkanize. Balkanize ni ukuvuga iki? Gucamo ibice. U Rwanda barukasemo ibice, igice kimwe cyagiye Kongo, ikindi kijya Uganda, ikindi kijya Tanzania. Tanzania ntidukuze no kubivuga, ariko birahari ibice byagiye. Hari ubuha bwa ruguru, ubwepfo bwa Burundi, hari ubushubi n'igice cya Karagwe rwari u Rwanda.
cyari igihugu kinini cyane nk'uko Von Botsena bivuga, igihugu kinini cyane gifite abami bihanganye. Rwabayeho kuva ryari u Rwanda rwageraga hehe ku buryo rwabashaga kugera ku nyanja? Ndagira ngo mbahe umwanya mpere ahari wenda kuri Joseph Matata, musabe ase n'udusobanurira kuri iki kibazo cy'ubuso bw'u Rwanda aho bwabashaga kugarukira. Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Ntabwo ndi umuspecialiste w'amakarita, ariko u Rwanda aho rwaba rwaragarukiraga hose, ku ikibazo saho rwagarukiraga. Ikibazo ahubwo nuko abanyarwanda mu gice gito baba barasigaranye nk'uko babivuga, nabyo umuntu yakwibaza ati se ubundi urwo Rwanda rwanganye gutyo bararukuye hehe? Eske bo ntabwo mu ntambara bakoze ko twumvaga kera ko abami bo mu Rwanda cyane cyane abami b'abatutsi bari bazwiho nk'uko ari indwanyi, ese ntabwo baba barakoze nk'ibyo bakora uyu munsi batera muri Kongo bakajya kwica abantu bakazana iminyago bakajya gute? Ese urwo Rwanda rwa kera rwo ntabwo rushobora kuba rwari rushingiye kujya gushimuta ubutaka bw'abandi, kujya gutera ibindi bihugu ukabyigarurira? Twebwe tumenye ubwenge na Murasha arimo, ndumva Murasha agomba kuba atanduta cyane, nawe ari mu myaka za 70. Nkaba ntekereza yuko muri 59 ikibazo cyari kihari mu Rwanda ntabwo cyari ikibazo cy'ubutaka, ntabwo cyari ikibazo cy'imipaka, cyari ikibazo cy'ukuntu abanyarwanda babanyeho mu gihugu cyabo. Nkumva rero wenda icyo twashyira imbere, kuko na Murashi nicyo yashyizeho cyane, yagiye nyine avanga ibintu avuga ko u Rwanda rwari runini, abazungu baraza nyine baragira bararufavorika nk'uko abivugaho, akoresha ngo bararupfunyika. Ibyo ari byo byose uko baba bararupfunyitse kose, imyitwarire y'abanyarwanda, ubworoherane bwabo n'ubushobozi bwabo bwo kuganira hagati yabo bakacoca ibibazo bafite, nk'uko no mu bindi bihugu imiryango ikomokamo amoko akomoka muri iyo miryango aricara hamwe akaganira akumvikana. Ntabwo byumvikana ukuntu muri 59 abatutsi bari ku butegetsi, ndavuga umwami wari umututsi ari ku butegetsi afite n'ibisonga bimugaragira, ntabwo byumvikana ukuntu bananiwe kumvikana n'abavandimwe babo bitwa ko ari abagaragu babo b'abahutu ngo bumvikane bashyire mu gaciro bavuga ati ibintu byarahindutse ku isi, reka turebe ukuntu twayobora igihugu cyacu, reka turebe ukuntu twasangira ubutegetsi tugasangira n'ibyiza igihugu gifite. Nyeka ku cyo kibazo wenda Matata, wenda tutari twajya ku kibazo cy'amoko y'abanyarwanda nuko yabanye, ndagira ngo twibande kuri iki kibazo cy'ubutaka, kuko ari ikibazo gihora kidushyamiranya n'ibihugu duturanye. Urugero ni nka Kongo ubu irimo intambara, ndetse n'indi ihora itutumba ku ruhande rwa Uganda. Mu by'ukuri abigishije amateka mu bihe byashize berekanaga ko u Rwanda rwahoze ari agahugu gatoya cyane, urwo bitaga ngo ni u Rwanda rwa Gasabo, hariya bavuga ko ari mu nkengero z'ikiyaga cya Muhazi, rukaba rwaragiye rwagurwa n'intambara z'abami b'u Rwanda. Ariko we aravuga ko cyafataga muri Tanganyika ndetse kikagera ku nyanja. Ndagira ngo wenda ushingire kuri ibyo ngibyo, hanyuma duhe umwanya na Ambasaderi Jean Marie Vianney. Ibyo byo kuvuga ko u Rwanda rwageraga ku nyanja cyangwa rwagenaga rugakuba igice cya Kongo kinini kingana gutya, habaye intambara nibyo koko. Hari ibihugu twari duturanye abitwa Abanyabungo, ari nabo navuga b'Abanyekongo, barwanya inshuro nyinshi cyane n'igihugu cy'u Rwanda, ku buryo hari n'igihe nabo bigeze kuza bafata igice cy'u Rwanda, umwami aranahunga, kimwe n'abanyabyinshi. Ubwo ni abaturukaga ruguru, navuga mu gice cy'Ubugande, kariya gace k'Ubugande kari ruguru, navuga ko ako gace wenda nabo bajyaga bakarwaniramo rimwe bakagafata. Ariko hari igihe u Rwanda kubera ubwo bushotoranyi bw'abami b'u Rwanda, hari igihe byageze abanyamahanga, abaturanyi, abandi moko atuye muri utwo turere nayo araza afata u Rwanda. Iyo bavuga isitwari y'Abaryankuna, bavuga ngo abantu bari inkuna, ni abantu bavugaga ko bakoze ikintu gisa n'imyigaragambyo iyo muri icyo gihe yo gutuma abanyamahanga baje bakabakoloniza, bakaza bakabashyira mu bucakara, ko bazataha bakabananiza. Numva nabambiniye aho ngaho kugira ngo mukuru wanjye
Jean Marie Vianney nawe anyunganira. Urakoze cyane. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ndagira ngo utwunganire nawe kuri icyo kibazo. Utekereza ko u Rwanda rwaba rwarageraga ku nyanja, kuko nk'uko Murashi abivuga, sinzi inyanja avuga niba ari iya Dar es Salaam, niba ari iya hehe, ariko utekereza ko u Rwanda rwanganaga iki? Urakoze kuri icyo kibazo. Nk'uko Matata yari yatangiye abivuga, nanjye sinshaka kukijyaho cyane, kuko ayo makarita avuga ntabwo ari abanyarwanda bayashushanyije. Kuko njye ntinya umuntu mu kanya akavuga ati abazungu bahemutse bakora ibi, ariko byaba ngombwa akajya kuzana amakarita baba barakoze kugira ngo agaragaze ko avuga ukuri. Mu by'ukuri rero abanyarwanda bashatse bajya bareka kwiyama abazungu, ariko bagaca inyuma bakajya kugarura ibikoresho abazungu bazanye, akaba ibyo noneho bitubera ingabo cyangwa intwaro. Ntabwo namenya aho u Rwanda rwagarukiraga, ariko nk'uko Yozefu abivuze, nzi ko u Rwanda rwaragahugu gato cyane, kakagenda noneho kiyongera nk'uko n'ibindi bihugu, nk'uko na Kongo itabagaho. Rega Kongo ya RDC ntiyabagaho. Abo twari tuzi, ndavuga basokuruza bacu, igice bari bazi n'ubwo Bunyabungu, Ubushi, bari bazi ko hirya yaho hari Uburega. Abo ku Kibuye n'Inyamasheke bari bazi ko hakurya ari Kwijwi, ko hatuye Abahavu, ariko ntabwo bari bazi ko hari abitwa Abaruba, Abakongo. Ariko aho hose uvuze ntabwo hari mu Rwanda. Reka ntabwo n'Ubunyabungo ntabwo bwize b'u Rwanda. U Rwanda rwajyaga rutera mu Bunyabungo bakarwana akenshi, ndetse nta nubwo bigeze bahafata ngo bahamara igihe. Baratsindwaga bagataha, cyangwa bakazana iminyago bakica abantu, yego, ariko bagataha. Ahubwo icyo nakongeraho ni uko mu by'ukuri ntabwo ibihugu twari duturanye byaduteraga. Hari n'umugani bajya baca wo kwirata ngo u Rwanda ruratera ntiruterwa, kubera ko abami b'u Rwanda nibo bari bakeneye ubutaka, abandi bafite ubutaka buhagije. Iyo ugiye nko mu Bushi hariya hakurya ukarenga Bukavu, kuko Bukavu burya ni mu kizungu, uragenda ugasanga abantu batuye ahantu umuntu afite isambu ingana na prefecture yose y'u Rwanda. Abo bantu rero ntabwo bari bakeneye kujya gutera u Rwanda. Bashaka iki? Ko batari bakeneye, ko nta kintu cyaho bari bakeneye. Ni kukiba Bukavu burya bishaka kuvuga iki? Bukavu, inkwavu mu Bashi bivuga inka. Bukavu kari agace kari karimo inka nyinshi cyane, ntabwo ari iz'i Rwanda kandi n'iz'Abashi. Abashi bari batunze cyane, ntabwo bari bakeneye kujya gufata amasambu y'Abanyarwanda. Biriya rero uriya mugabo Murashi avuga, mu by'ukuri ni ibitekerezo biri mu ngoma iyo muri iki gihe y'u Rwanda. Wenda ntitwanabitindaho cyane, kuko ni ibifaburikano bijyanye ariko n'ubwirasi, bijyanye n'umutima mubi wo gushaka guhemukira abandi no kwikunda cyane. Kwikunda cyane, twe turi bazima, turi beza, turi imfura, abandi nta nubwo babaho. Ariko wabivuze utangira hakazamo no kwivuguruza cyane. Ibyo ngibyo wenda ntawabitindaho, ariko ahubwo twibande ku byo yavuze ku bandi banyarwanda. Naho amahanga, umuntu wese ashobora kuvuga ati twari dutunze imisozi, twageraga ni Kinshasa, kandi Kinshasa yari itarabaho, batari bazi ko inabaho. Ahubwo wenda twagana ku byo yavuze ibibabaje cyane. Nta magambo ajya kumera nk'ayo bamwe bagiye bahanirwa, yagiye azana za jenoside, kuko utangiye kugabanya agaciro k'abandi, ugafata igice kinini cy'Abanyarwanda ukabakuba na zero, ukavuga ko nta muco bafite, ukavuga ko batigeze babaho, ukavuga iki? Burya wabahinduye nk'ikintu ushobora guhanagura ntibigire icyo bitwara, kuko nyine atari abantu. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana. Mu by'ukuri rero ni nacyo cyatumye mbatumiza, kuko nge ntekereza nduwa vuba kubarusha. Amateka twigishijwe cyangwa se yigishijwe Abanyarwanda benshi
ndetse ntekereza ko na Murashi yayize nubwo ari mukuru, nuko u Rwanda kari agahugu gatoya ahubwo kagiye kagurwa n'intambara z'abami b'abanyarwanda. Ibyo nkatekereza ko ari by'abanyarwanda bakwiriye gukomeza kwemera, kuko rimwe na rimwe usanga ari nabyo bigenda bidushyamiranya n'ibihugu duturanye. Hanyuma rero nk'uko ubivuga cyangwa se na mugenzi wawe Matata Yozefu yabivuze, mu by'ukuri harimo n'ikibazo gikomeye cyo gupfobya abandi banyarwanda, kubambura ubunyarwanda, ndetse bishobora kuzana ibibazo bikomeye nk'ibyo twahuye nabyo mu myaka yashize. barongera bashyingirana kandi n'abagesera n'ababanda, bashyingirana n'abungura n'abongera n'abasita. Yose imiryango 16. Iyo ni imiryango nyarwanda 16. ari mu bwoko, hari ubwoko bw'abanyiginya, ntabwo bavuga ngo amoko, bavuga ubwoko bw'abanyiginya, ubwoko bw'abega, ubwoko bw'abaha. Abo rero ni abatutsi bose. Ambasaderi Murashi yavuze ko urwo Rwanda nyine yavugaga rwari runini cyane, rwageraga ku nyanja, rwari ruyobowe n'abami b'abatutsi bari bafite igihagararo n'igitinyiro gikomeye. Avuga amoko yabo, avugamo ariya moko nyine dusanzwe twumva, y'abanyiginya, abega, abatsobe, abasinga, mbega amoko 16 y'abanyarwanda. Avuga ko nta bwoko bw'abahutu bwabagaho, nta n'ubwoko bw'abatutsi bwabagaho. Ariko noneho agiye kwivuguruza bikomeye, avuga yuko ngo ayo moko yose uko ari 16 ngo bari abatutsi, nta muhutu wari urimo. Ni ukuvuga ngo muri urwo Rwanda rw'icyo gihe nta muhutu wari urimo, bose bari abatutsi nk'uko yabisobanuye. Iki rero kikaba ari ikibazo gikomeye kuvuga ko muri urwo Rwanda nta bwoko bw'abahutu bwabagamo, akavuga ko nta nubwo abatutsi bwabagamo, ariko nyuma agashimangira neza ko abo bantu bari batuye muri icyo gihugu, ayo moko 16 yose bari abatutsi. Ibyo bivuze yuko hari abandi banyarwanda bambuwe ubunyarwanda. Nkaba ngira ngo mbaze Yozefu Matata kuri iki kibazo cyakunze kugenda kigaragara mu banyarwanda, kuko ntabwo ari none kivuzwe gusa, ndagira ngo nibutse abaduteze amatwi ko cyangwa se abari bariho muri icyo gihe ko mu myaka yashize hagati ya 1990 na 1994 iki kibazo cyabaye ikibazo gikomeye cyane mu Rwanda, kuko hari abantu bamwe na bamwe bari mu Rwanda bo mu bwoko bw'abahutu batemeraga ko abantu bo mu bwoko bw'abatutsi ari abanyarwanda. Ndetse ubu dufite umugabo bita Leo Mugesera ufungiwe mu Rwanda azira amagambo yaba yarigeze kuvuga, avuga ko abatutsi atari abanyarwanda, ndetse ngo ko bakwiriye kuba banyuzwa muri Nyabarongo bagasubira aho baturutse. Uyu munsi rero Murashi Izayi yongeye kwambura abanyarwanda ubunyarwanda. Bwana Matata Yozefu, utekereza ko ingaruka z'iki kibazo ari izihe, cyangwa se utekereza yuko Murashi kuvuga aya magambo yaba biterwa n'iki? Ugize neza kumbaza icyo kibazo, uko mu buzima bwanjye nagize amahirwe yo guhura n'umugabo witwaga Marcel Pochet witabye Imana mu mwaka wa 2013, akaba yarabaye konseye w'umubirigi, ariko akaba yarabaye konseye, yari umujyanama w'umwami Rudahigwa. Birumvikana Rudahigwa amaze gutanga aba n'umwami wa Kigeli, aba nako umujyanama wa Kigeli nako. Ndi umuntu rero yaciyeho ajya kuduha ibyo bita les archives, ukuvuga inyandiko zose zo kuri icyo gihe
yari afite ni ibisanduka bigera kuri 3 yarabimpaye ambwira ati wowe nagiye kuri internet mbona ukora ku bibazo by'abanyarwanda ndagira dore ndimo gusaza ejo bundi nzaba nitavye Imana ndagira ngo ibi mbibasigira ko abana banje n'abuzukuru banje ntacyo bazabimaza ni ibyanyu n'amateka yanyu aduha impapuro aduha amabarwa banditse icyo gihe harimo amabarwa y'ishyaka rya Prosoma cyane nk'ubwo Gitera arimo cyane bakayibanda ariko harimo n'abatutsi b'icyo gihe abaradere ba Runari abo bose baranditse ibintu tuvuga ubu biranditse ku buryo murashu yaba yari umuntu washaka kujya kureba muri ayo mateka biriya bibazo byose yabyukije nta na kimwe yari gutinyuka kuvuga kuko buryo umuntu atazi amateka bakwiye guceceka tugira amahirwe yuko hari n'abatutsi banditse mbere ya Murashi Stanislas Bushayija ni umututsi uzwi yari padiri akaba padiri mukuru cure abo bita ba cure wa Kamonyi yanditse inyandiko nziza cyane ndavuga nziza cyane inasobanura ukuntu abatutsi bageze mu Rwanda kuko nawe arabivuga ari umututsi ku giti cye akaba asobanura iyo nyandiko yanditse muri 58 mu kwezi kwa 12 mu 1958 hasigaye umwaka umwe ngo revolution yo mu 1959 yaranabivuze ajya kurangiza muri iyo nyandiko yavuga ati niba mudateze amatwi ngo mwumve ibyanditse muri ziriya manifeste muvuga ko ari manifeste z'abahutu bavuga ikibazo cy'abahutu mu Rwanda ku buryo ni inyandiko yitwa ngo aux origines du problème bahutu au Rwanda nshyize ngenekereje mu Kinyarwanda aravuga ati inkomoko y'ikibazo cy'abahutu mu Rwanda nuko ko abahutu barahagurutse barandika bakora inyandiko yo kubaza igituma bakandagirwa igituma bahejwe mu butegetsi mu bukungu bahejwe mu burenganzira bwabo nk'abanyagihugu nicyo kintu abari banditse abo bahutu bo muri 57 niho bacyanditse muri 58 rero urumva nyuma y'umwaka umwe uyu mupadiri warujijutse w'umututsi arakibaza akoramo inyandiko mu Gifaransa ubwo yagira ngo anereke abazungu uko ibibazo bimeze Murashi rero ibyo byo kuvuga ngo abahutu n'abatutsi ngo nibabagaho n'ibyo byose arabeshya iyi nyandiko ubwayo yonyine yamubeshyuza kandi bakuri internet sinzi n'igituma mu byavuze byose atigeze avuga uyu mupadiri wamutanze kubona izuba uyu mupadiri yapfuye muri 90 inkotanyi zikimara gutera mu kwezi kwa 10 akaba rero yarasize nawe hari icyo yanditse niyo mutakwemeranywaho ariko nawe afite ibyo yanditse nkuko na Murashi nawe avuga yuko ngo ahera ku mateka ya Alex Kagame navuga ko ariwe muntu wanditse amateka y'u Rwanda ariko birumvikana wenda ko nawe yayanditse agoreka bitewe n'ubwo kwakomokagamo ariko numva abantu benshi bavuga ko amateka yanditse yayahereye ku byo yagiye atekererezwa kuko mu Rwanda nta nyandiko bari bazi basigaga amateka mu rurimi umuntu yabwiraga babivugaga mu nkuru no mu migani nuko amateka y'u Rwanda yagiye ahererekanya bagenda bayahererekanya gahoro gahoro abasizi babaga ibwami abo bose bagiye n'abiru bagiye babika uko ubwo bwami bwagiye buhererekana muri 58 rero uyu mupadiri yavuze ati aux origines du problème bahutu nuko ko ikibazo cy'abahutu cyari gihari cyo gihe mbere yuko kandi ntabwo yavuga ko abazungu ari bagiteye ahubwo yavugaga ko ikibazo cy'abahutu baje guhinduka abacakara kandi we avuga muri iyi nyandiko ye ko abahutu abatutsi babasanze mu Rwanda abahutu barabakira barabana nabonye ukuntu abatutsi bahungiye kuri paruwasi yacu ya Sainte Famille hariya kuri Rompuy Kigali murayibona mwese ababaye i Kigali abatutsi bahungiye twarabagemuraga ababyeyi bacu baduhaga ibyo tubagemurira nuko ko abo bantu izo mvuru zo mu 59 zabaye ariko ntabwo zabujije ko abahutu n'abatutsi ko bari baturanye ku misozi umutware wacu umusushefu wa segiteri Muhima twari turimo yitwaga Rucira abana be turabazi twarabanye yewe ugomba kuba n'inzu ye wenda barabishenye ariko inzu ye narinze mva mu Rwanda iyo nzu y'igihari y'amatafari n'amategura ubwo rero niba abatutsi barahungiye kuri paruwase
ababyeyi bacu bitwa ko ari abahutu cyangwa ari abahutsi bavangavanze bashyingiranye babanye, bakatubwira bati mu gitondo ubwo mugiye kwiga mujyana akakebo k'ibishyimbo, jyana se akakebo k'ibijumba, ushyire bariya ubwo babaga bazi nyine abaturanyi babo bagiye hariya haruguru. Ibyo rero twarabikoze. Ntabwo rero wavuga ko ikibazo cy'abahutu n'abatutsi ari abazungu bagihimbye, ibyo byo ntabwo bishoboka. Abazungu basanze bimeze gutyo babigenderaho, nk'uko n'ubu ngubu amoko ibiki byose ntibashobora kubikuraho. Numva ko mu gihugu cy'Ubugande no mu gihugu cya Kongo abami bagifite agaciro kabo, ari nabo batuma wenda leta ishobora kubona aho icisha umuyoboro w'ubutegetsi bwayo. Nkaba numva rero ko abazungu bararengana, ntabwo abazungu aribo babwiye abatutsi n'abahutu ngo bananirwe kumvikana bashobore kuyobora igihugu cyabo nk'abavandimwe badacuranwa cyangwa se nta bicaye ku gakanu k'abandi. Urakoze cyane Matata Yosefu. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney, yewe bo nubwo ntavuga ngo ndu umwana muto wo guta umutsima, ariko mu mateka y'ejo bundi rwose nigishijwe mu myaka ya za 80 na kangahe, batubwiraga ko baba abahutu baba n'abatutsi bombi ntawe ufite inkomoko mu Rwanda. Utekereza ko impamvu aba bantu bombi aribo bakunda kwamburana ubunyarwanda, ndavuga mu gihe hategetse abahutu cyangwa hategetse abatutsi, ugasanga ntihaburamo abantu bagenda bambura abandi ubunyarwanda, utekereza ko byaba bituruka ku kibwana Ambasaderi Jean Marie Vianney? Ntekereza ko bituruka ku muco wo kwikunda, ukishyira hejuru, ukigira intwari, abandi batari wowe ukabafata nkaho nta gaciro bafite. Tugarutse ku mateka rero, hari ahantu hari ikinyoma gikomeye cyane uriya Murashi yakoresheje, ariko gikunda no gukoreshwa n'ingoma ya FPR, ndetse na mbere ya FPR hari abagikoreshaga. Kiriya kintu cyo kuvuga ngo abazungu nibo bazanye ikibazo cy'amoko. Ntabwo ari abazungu bazanye amoko mu Rwanda. Iryo jambo ubwoko, amoko, ni ijambo ry'indimi bantu. Ntabwo ari Igifaransa, ntabwo ari Ikilatini, ntabwo ari Icyongereza, ntabwo ari Ikigereki. Ni ijambo ry'Ikinyarwanda. Kuvuga rero ngo hari abajya guta igihe bavuga ngo amoko ngo ni etni, ngo ni hase, no, ayo magambo ya hase etni niyo atarabaga mu Rwanda, ariko ijambo ubwoko, amoko ryabagaho. Ikinyoma gikomeye rero akoresha Murashi ni ukuvuga ngo abazungu nibo bazanye abahutu, ngo nibo bavuze ko abahutu babaho, ngo kandi mbere nta bahutu babagaho. Yavuze kenshi Umudage witwaga Van Kotzen, ariko hari abandi bagiye bandika bageze mu Rwanda mu 1890 na kangahe, inyuma ya Rwanzu cyangwa nanjye ngo Rwanzu, ibyo ari byo byose Abadage bakigera mu Rwanda babazaga Abanyarwanda bati muri bandi, Abanyarwanda bakabasubiza, bamwe bakavuga bati turi Abatutsi. Bakoreshaga kandi ababafasha guhindura mu rurimi rw'Igiswahili, noneho Igiswahili bakazagishyira mu Cyongereza cyangwa mu Kidage cyangwa mu Gifaransa. Abo nibo babwiye abazungu bati twe turi Abatutsi, bariya ni Abahutu, igihugu cyacu cyitwa u Rwanda, iri jambo n'iri. Ntabwo rero ari abazungu bazanye ubwoko bw'Abahutu, ntabwo ari byo. Ikindi yatanze urugero ngo ijambo mputu koko ni ijambo ribaho muri Kongo. Avuga ni na samputu, ngo samputu ngo nukuvuga ngo umuntu wari ukennye wajya gusabiriza, ngo se w'umukene, birashoboka, bishobora kuba ari cyo bivuga. Ariko ngenda namubwira ko hari n'ubwoko bwitwa Abahutu muri Kongo, muri province ya Equateur, igice kimwe cya Kasai. Hari ubwoko bwitwa Abahutu, hakaba n'ubundi bwitwa Abatwa. Abatwa ni ukuvuga ni Abapigme en fait, ari byo ry'Abatwa.
ubwo kujya kwimena umutwe ngo kuki abatwa batanditswe nk'abatwa, abahutu ngo kuki atari nk'abahutu, ibyo ari byo byose ni uko babaho, nta moko azwi ari mu bitabo byanditswe u Rwanda rwose rukibona rugihura n'abazungu. Rwanda ni amagambo yakoreshejwe kuva isi yaremwa, ayo moko y'abahutu n'abahutu n'abatwa n'abatutsi arahari, ntabwo ari abazungu bayazanye, ni ba nyir'ubwite babwiraga abazungu bati twe turabahutu turabatutsi. Oya, ni ikigaragaza ko yari ahari nuko we nubwo avuga ngo ntiyari ahari, ariko inyuma asubiramo akivuguruza akavuga yuko ari amoko y'abanyiginya, abega, basinga, bose ngo bari abatutsi. Niwe ubyivugira. None se bakomoka ku muntu witwaga Mututsi. None se ni gute yavuga ko ayo moko atari ahari kandi agashimangira ko ayo moko yose ayo yita ubwoko bw'Abanyarwanda bwari bugizwe n'abatutsi? Bwana Jean Marie Vianney Ndagijimana, hari amateka yagiye yigishwa kenshi avuga yuko abami b'abanyiginya bagendaga bafata impugu zitandukanye cyangwa se ibihugu, niba ryo ryavugika neza, babanje kwirukana abami b'abahinza, kandi nta na hamwe amateka yerekana ko aba bahinza bari abatutsi. Biriya ntimubihe valeri y'amateka, ni disikuru ya politiki ikomeye cyane, ntabwo ari ugusobanura amateka ya kera. Icyo agamije kugaragaza ni uko abahutu nta gaciro bafite muri kiriya gihugu, noneho kugira ngo babagabanyirize agaciro abapfobye, akavuga ko na kera batigeze babaho, ko ari abantu bari abakene, ko n'umututsi ukeneye bamugiraga umuhutu. Iriya disikuru bakoresha ni disikuru y'ivanguramoko, ni ukwangisha igice kimwe kandi kinini cy'Abanyarwanda, kubangisha abandi Banyarwanda. Kera bajyaga bavuga ngo abatutsi bamwe, hari abavuga ngo abatutsi ni inzoka, inyenzi zo nibo babyitiye, ariko babitaga n'inzoka. Kwita umuntu inzoka ukamwita inyenzi ukamwita iki, birangirira ko uba wamwambuye agaciro kuba umuntu. Ushobora kumukoresha icyo ushatse, ushobora kumukoresha icyo wakoresha inzoka barayica, kuko inzoka bayikonsidera ko akanyamaswa kabi gashobora kukuruma kakagenda. Bitangira gutesha umuntu agaciro. Njye ahubwo nasaba, ndabona n'igihe wenda kigiye kurangira, iki kiganiro kigomba kuzakomezwa. Njye nasaba rwose ubutegetsi bw'u Rwanda, niba bushaka amahoro mu gihugu cyacu, niba bushaka ko Abanyarwanda babana neza, umuntu nk'uriya wavuze amagambo yewe nta nubwo afite aho ahuriye n'aya Mugesera, ararusha Mugesera kuba mabi. Uriya muntu bakamujyana mu nkiko akikosora cyangwa bakamukosora. Arimo arateranya amoko y'Abanyarwanda, ashaka kwereka bamwe ko erega nanjye bashobora kumaza batari ku nkawe uravuga uri iki, kuko ngewe ndi umunyacyangugu, babandi yavuze ko abahutu b'Abanyacyangugu atari n'Abanyarwanda, buriya nanjye yanyambuye ubunyarwanda. Ni ukuvuga ko iyo twari mu gihugu gikurikiza amategeko, ngewe nshobora kujya kumurega ko yanyambuye nationalite yanjye, igihugu navukiyemo. Ariko ntabwo mu Rwanda hari amategeko arenganura abantu. Ni ikintu gikomeye cyane cyo gufata igice cy'Abanyarwanda akabambura ubunyarwanda, akabeshya ibibazo by'imipaka bitigeze bibaho. Ikindi abantu benshi batazi, buriya muri Cyangugu aho bitaga mu Kinyaga, ntabwo hose hari mu Rwanda. Nababwira ko mu 1920 ejo bundi Ababiligi bari mu Rwanda, hari agace kitwa Busozo n'Ubukunzi, ahantu hitwaga mu Bukunzi no mu Busozo, niho bahigaruriye. Umwami w'u Rwanda yari yarananiwe kuhafata, hari abami baho, yagombye gutabaza uwitwaga Rwagatara, akaba ari shefu wo mu Kinyaga, yatabaje abazungu, Ababiligi. Baragenda barwana n'ingabo z'utwo duhugu, z'ibyo bihugu, niho u Rwanda rwafashe Ubukunzi n'Ubusozo. Abami baho barabica cyangwa barahunga, uwari wasigaye baramufunga, noneho hahindukwa u Rwanda nk'ibindi bice by'u Rwanda. Ariko abo bantu bari bahari, Abakunzi babagaho, Abasozo babagaho, n'ubu barahari. So kuvuga ko bari abanyamahanga babagize Abanyarwanda icyo gihe,
ariko mbere ntabwo ntibategekwaga n'umwami w'u Rwanda. Ayo mateka nayo bajya bayavuga ko umunyarwanda rega nta shema ririmo by'ikirenga. Bishaka kuvuga ko wavukiye mu gihugu cyangwa ukuriye mu gihugu cyitwa runaka baguha izina ry'icyo gihugu, ariko bashobora kuba n'umuganda, bashobora kuba umunyekongo, bashobora kuba umurundi, ukaba umuntu ufite icyubahiro nk'uwo munyarwanda cyangwa umurushaho kuba biriya rero ni ibintu byo kwishongora, gushaka gukomeza ubutegetsi. Bafashe ubutegetsi, icyo bagamije ni ukugira ngo noneho abandi bashobora kuba nabo babuharanira bacike, bumve ko atari n'abanyarwanda, ntibakongere kurota bajya mu butegetsi naho bahagaze, ariko tuzabirwanya kandi ntabwo tuzabareka. Ndagira ngo mbaze Matata, kuko Murashi yavuze yuko ikibazo cy'ubuhutu cyatangiriye mu Batutsi gusa. Yavuze ko nyine abantu bari batuye u Rwanda rw'icyo gihe bose bari Abatutsi, ari amoko yose y'Abanyiginya, Abatsobe, Abega, bose bari Abatutsi, ko ubushyamirane cyangwa amahari yabayeho yahereye mu Batutsi ubwabo, ubwo habaga hariho umukene w'umututsi, noneho ari naho nyine abavuga bakaje guhakwa, akavuga ati iyo wajyaga guhakwa uri umututsi ukajya guhakwa ku mututsi mugenzi wawe, icyo gihe wahita guhinduka umuhutu. Birababaje kubona umugabo ungana kuriya yifata ku gahanga akashaka kubeshya, agoreka amateka kugira ngo arebe ko yaneza yashimisha agatsiko k'abantu kari ku butegetsi hari. Ibyo byose ni ibintu bijyanye n'imyumvire mike y'abategetsi bari ku ngoma, banga kumva ko hari ibibazo biri mu gihugu. Nk'ubu naguha urugero, mu Rwanda hari abazunguzayi, mu bazunguzayi harimo Abahutu n'Abatutsi n'Abatwa, ariko iyo babahiga babirukankana bahuriye mu kintu cyitwa ubwoko bw'abakene. Ambasaderi Jean Marie Vianney, mu Rwanda rero none se wahura iyo uhuye n'umutwa w'umunyarwanda, ntuhita umenya ko wenda ashobora kuba kuri 80%, ukaba wavuga uti agomba kuba ari umutwa. Kuki umutwa tumenye uko asa, Umututsi bakatubwira bati ntimukamenye uko Umututsi asa, ntimukamenye uko Umuhutu asa. Turaho ntidusa, tubyemere. Muri 1994 nirwo rugero natanga, kuko mbere ntabwo bigeze bica abantu mu kivunge, bakakureba mu maso, bakakureba indeshyo, bakakwica. Bavuga bati agomba kuba kuri 80% ashobora kuba ari umututsi. FPR nayo aho yari yabaga igenda itoranya kuri ubwo buryo. Abo bishe babwirwa n'iki ko ari Abatutsi, n'abatari bakagira carte d'identité, barabarebaga bakavuga bati uriya ni umututsi. FPR nayo igahura n'abandi ikavuga iti aba ni Abahutu. Reka mbahe urugero rw'ibintu ngewe nahagazeho ndi ministre muri 1994. Ndavuga n'uwo byabayeho kuko ntacyo bimaze kuhishira. Muri ya perezida wa Sena Augustin Umukowa sindi kubwabo, muri 1994 twari dutuye muri Hotel Meridien. Akaba yari afite utwana tubiri cyangwa dutatu sinibuka. Madamu we yari yaragiye mu mashuri muri Etats-Unis, ndakeka muri stage. Abo bana be rero kuri yamubona yamuremye Augustin basa nawe ni babandi umunyarwanda usanzwe ashobora kubonera kure akavuga ati bariya n'Abahutu. Abo bana bigeze kwinjira mu hoteli barira kubera ko bari bagiye gutembera hanze iyi hoteli. Bagarutse bageze ku marembo, abasirikare b'inkotanyi bahacungaga ahita biyamira ngo kandi bari abana bato, ngo intera hamwe ngo ntabwo twazimaze, urabona turiya twana ngo ntidutera hamwe pe. Abana b'imyaka 10-13 barabareba bahita bavuga ko ari Abahutu, mu by'ukuri nicyo bashaka kuvuga. Abana binjira mu hoteli barira. Ndibuka ko papa wabo yaje kundeba ati nabigenza nte kugira ngo bari abana bave muri traumatisme, tubashakire visa bajye mu mahanga. None so abo bana babise abo ngabo atari kubera kubareba uko basa, ni ibintu byabaye biracyaba. Umuntu arahita bakamenya ko ari Umuhutu cyangwa ko mwibuke umuntu ubu ni ministre, icyo gihe ataraba ministre arakiri intore isanzwe. Umuntu wavuze ko yageraga muri bagenzi be b'Abatutsi nyuma ya jenoside agashyira ikiganza ku zuru ngo bataribona, ashaka kuvuga ko yihinduranyaga ngo batamenya ko ari Umuhutu. Uwo se si ministre muri iki gihe?
ubigeze ubona ko bamuhakanya ahubwo ko basetse, baramusetse kuko avuga ko afite izuru yibonamo akabona ari izuru ry'abahutu. Ntabwo bigomba kudutera ipfunwe. Abanyarwanda bafite inkomoko, twemeye tukabana neza, buri muntu akagira umwanya umuhagije mu gihugu cye, hari ubutegetsi twibonamo twese. Ubwoko ntabwo ari ikibazo rwose. Naho uriya mugabo Murashi ndashingana kuri guverinoma y'u Rwanda bamukurikirane bamenye ko ari amagambo yakoresheje ari kumunga ubumwe, yego nta bukibaho, ariko noneho yabisubije inyuma cyane. Kandi turavuga mu Kinyarwanda ngo nidukoma urusyo tujye dukoma n'ingasire. Bise nibuka ikiganiro Nahimana Thomas nawe ubwe aherutse gukora avuga ko Perezida Kagame afite inkomoko muri Ethiopia, avuga ko ngo ise umubyara ngo yari inshuti y'umwami w'u Rwanda, ngira ngo hanyuma ngo nyina wa Kagame ngo akaba yararerwaga ibwami, ngo noneho ngo bamushyingira ijoro rimwe cyangwa se amajoro angahe uwo Munyetiyopiya asiga amuteye inda. Ibi bintu mu by'ukuri by'Abanyarwanda bakomeza kuzana ibibazo byaba runaka bakomoka hanaha. Uyu munsi Leo Mugesera akavuga ko Abatutsi bakomoka iyo ngiyo, ejo Murashi Izayi akavuga ko Abahutu ari abanyamahanga atari Abanyarwanda, bugacya Thomas Nahimana akavuga yuko Perezida Kagame atari Umunyarwanda ari Umunyetiyopiya. Utekereza ko mu gihe tutari twumvikana ku mateka y'Abanyarwanda ngo buri wese yemere ubunyarwanda bwe abwemerere na mugenzi we, tugakomeza dushinjanya ko turi abanyamahanga, wibwira ko Abanyarwanda bazabasha kumvikana igihe cyose batari bagira amateka ahuza ubunyarwanda bwabo? Ntacyo navuga kuri ayo magambo ya Padiri Thomas, kuko ngenzi ko atari byo icyo akora. Nzi ko ubyara Kagame atari Umunyatiyopiya, kuko nzi n'ukuntu papa we na mama we amateka bari babihagazeho kera, bari bakuze kundusha. Ntabwo nari nabibabajije ariko barabimbwiye. Ntabwo rero Kagame ari umwana w'Umunyatiyopiya, kandi niyo yaba we hagati aho ni Umunyarwanda. Ibyo ngiye rwose ntabwo ari cyo kibazo. Niba yahaga Abanyarwanda amahoro ntiyica abantu, ariko gutangira kwibaza niba ari Umunyarwanda nk'uko Murashi nawe avuga ko Padiri Thomas atari Umunyarwanda, ubwo rero ni za match zidashira. Icyo kora nzi ko atari ukuri biriya byo kuvuga ko yabyawe n'Umunyatiyopiya. Ibyo bintu ntacyo bimaze rwose. Ntabwo ari byo. Bwana Matata, ibyo bintu si ukuri, kandi niyo yaba ari amateka y'igihe kinini cyane kirambye, igihe Abanyarwanda bose bamaze ku butaka bw'u Rwanda kibemerera kuba ari Abanyarwanda. Ndagira ngo nkubaze ku rwawe ruhande, Abanyarwanda bashobora kuzagira ubwo bumvikana mu gihe tugifite ibibazo nk'ibi ngibi? Niba umuntu ashobora kuvuga ibintu bitari ukuri akabivugira kuri radiyo cyangwa televiziyo bikumvwa n'urubyiruko ejo ruzaba ruhagarariye u Rwanda, utekereza ko ibi bintu bizageza hehe u Rwanda, Bwana Matata? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Ibi ni byongera ngo bari abanyepolitike ba Deo Mushayidi bafunzwe, ba Niyitegeka Theoneste, Dr Niyitegeka Theoneste bafunzwe, ba Victoire Ingabire, ba Bernard Ntaganda n'abandi bose baharanira ko ibintu byahinduka mu Rwanda. Nibyo bavuga ko dukeneye igihugu kigendera ku mategeko. Dufite igihugu kigendera ku mategeko, nk'uyu Murashi ntiyatinyuka kuvuga biriya. Yabivuga bakamushyira muri gereza bakamukurikirana mu nkiko. Ndahimana yabivuga abeshya agakurikiranwa mu nkiko. Dufite ibihugu bigendera ku mategeko, ubu niko byagombye kugenda. Ariko nyine urabona ko si cyo gihari. Barica abana, barica abasaza, barica abakecuru. None kuvuga nyine bijyanye niyo ntambara yose iva mu rupfu rw'abantu. Urubyiruko icyo rwakora gusa ni ugukomeza rukasaba, nk'uko rwabitangiye muri za Rwariraye, ni ugukomeza gusaba ko kuri ariko kwakwimakazwa n'amategeko akubahirizwa, amategeko akoze nabi agakosorwa. Itegeko nshinga ryimika mu perezida ngo azabe umwami imyaka magana n'amagana rigasubirwamo.
abanyarwanda bagashyiraho amategeko ababoneye kandi abanyarwanda bakagira umuco mwiza wo kuganira bakavugana. Hari ijambo no mu ndirimbo y'umuvandimwe wacu Nkurunziza François yitwa umubano n'amahoro. Izo ndirimbo zombi zimakaza amahoro ku giti cy'umuntu n'umubano mu bantu. Sinumva rero ukuntu abantu nk'aba Murashi bashobora kuvuga ngo bararyanisha abanyarwanda, bamwe barasuzugura abandi, ngo harabagabiye igihugu ubundi mu gihugu cyari cyagiye. Ibyo byose ni amacabiranya, ni amaco y'inda, bikwiye guhagarara. Amategeko, kubahiriza amategeko, kumenya ko abanyarwanda ari abavandimwe, ibyo ngibyo nibyo bizatuma dushaka kubaka igihugu gifite amahoro, tugashaka no gutera imbere, kuko icyo gihe ntawe uzajya kwambura umuntu ibintu bye ngo bibe nko kwa Rwigara, bibe kwa Rujugiro, bibe kwa Rwabukamba, ntawe uzica muganga umuvura nka Gasakure. Ibyo bintu byose bizava. Umuntu wibarije amategeko, muganga niba yakuvuraga mukananiranwa, mureke asubire ajye gushaka akazi ahandi cyangwa ajye gukora ahandi. Ibyo byose ni ibikwereka ko mu Rwanda hari cya kintu cyo kuvuga ngo njyewe ufite imbaraga nshobora kukwica, narangiza nkagucecekesha, nkagufunga, nkatuma wangara ukava mu gihugu cyawe, nkagusanga iyo wahungiye, nkagushimuta, nkakugora, nkarusesabagina. Ibyo bintu byose bigomba gucika. Urubyiruko rwacu rurwane ku buryo ruzubaka igihugu hatabonekamo amahano nk'aya ngaya yose. Numva nagushimira rwose ko wadumiye mu kiganiro, ukaba wakoze cyane. Urakoze cyane Matata. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney, ndagira ngo by'umwihariko tujye muri prefecture ya Cyangugu, kuko wanavuze ko ariyo ukomokamo. Nahimana rero akomoka Cyangugu, akomoka i Mushaka, muri paruwasi ya Mushaka, ni hafi y'Ubukavu. Banahimana rero kimwe n'Abatwagiramungu bariya ntabwo ari Abahutu, inkomoko yabo ni Abashi. Uriya ahitwa mu Kinyaga hariya za Cyangugu nyine na Rusizi y'ubu hari Abatutsi, ariko barabamaze muri jenoside, hasigaye bake cyane, n'abantu bakomotse mu Bashi, abandi mu Bahavu. Abahutu babayo, Abahutu n'Abahimbano nyine b'Abazungu. Mu by'ukuri Murashi ageze kuri prefecture ya Cyangugu, ngira ngo tubanze twibukiranye neza ko ubutegetsi buriho buyobowe na FPR Inkotanyi muri kino gihe buvuga ko nta bwoko bukiba mu Rwanda, nta Batutsi bahari, nta Bahutu bahari cyangwa Abatwa. Bavuga ko gusa amoko y'Abanyarwanda azwi ari Abanyiginya, Abega, Abasinda, Abasinga, bene nk'ayo ngayo, kandi ubutegetsi bwo buvuga ko Abanyarwanda bose bayahuriyeho. Nubwo Murashi we mu kiganiro cye yashimangiye ko ayo moko ari amoko y'Abatutsi, ariko noneho ageze kuri Cyangugu aravuga ati hariya Cyangugu mureba, ati hariya nta Muhutu uhaba, ati haba Abatutsi bacitse ku icumu barokotse jenoside, ubundi hakaba abanyamahanga bakomoka hakurya. Yavuze amoko atandukanye yo mu gihugu cya Kongo. Ambasaderi Jean Marie Vianney, ubutegetsi cyangwa se Murashi bavuga ko ubututsi bwabaga ari umuntu w'umutunzi, hanyuma bakavuga ko umukene yabaga Umuhutu. Twavuga ko muri prefecture ya Cyangugu Murashi yashatse kwerekana ko hatuye abatunzi b'abakire, hanyuma hakaba hatuye n'abanyamahanga baje guhaha ubutunzi kuri abo Batutsi. Icyo kibazo urumva ko kukibonera igisubizo bigoye, kuko ibyo Murashi yavuze ubwabyo ntabwo bifite sense, nta gisobanuro ushobora kubibonera kuvuga ngo hasigaye Abatutsi b'abacikacumu hagasigara n'Abanyekongo. Niko nabivuga. Abashi yavuze ko ari Abashi, Abandande, Abaki, Abandande yabavuze avuga abategetsi bakuru cyangwa abatetera ngo Kayibanda yari umutetera n'abandi. Ariko rero urumva ko ntabwo n'ubu icyo ashaka kuvuga mu by'ukuri. Abo Banyekongo waba mutuma yagenda akaberekana aho bari. Ese jenoside yo mu Rwanda twese tuvuga ko yabaye, Murashi hari uwambwiye ko nawe ashobora kuba yarapfushije abantu. Wenda nicyo gituma avuga ko Abatutsi bo babagaho ariko ko abandi batabagaho. Noneho bazahindure n'inyandiko zose bakoze aho bavuga ko ngo jenoside yakozwe n'Abahutu. Niba Abahutu batarigeze babaho,
bakoze jenoside y'abatutsi bate? Urumva ko ari uburyo bukomeye cyane bwo gupfobya. Avuga ko babayeho baremwe n'abakoloni. Ariko ni igitangaza. Abahutu rero ni abantu ushobora gufata ukababumba utimbagiza abahutu. Abandi bo basanga mu bwoko bwabo, ni Imana yabazanye ku isi. Naho abahutu umukoloni yavuze ati kuva uyu munsi ndakubatije nkwise umuhutu. Ibyo ni ibintu byo gusetsa. Ko atigeze iminsi avuga abatwa si abanyarwanda. Ntabwo yavuze ati habagaho n'abatwa. Ikindi namubwira ni uko ku Rucunshu ibyahabaye ntabwo byakozwe n'abahutu cyangwa n'abatwa, n'abega n'abanyiginya. We numvise yirata avuga ko ari umwega, yivuga ibigwi cyane ko ari umwega ukomeye. Ni byiza. Ikindi navuga kuko burya amateka aratwigisha, umuntu yagize Imana agahura n'abantu bazi amateka, hari ubwo bifasha. Njye nigeze kubaza nyakwigendera Umwami Kigeli wa gatanu, ndabaza ntese nawe wemera ko nta moko yigeze abaho y'abahutu n'abatutsi n'abatwa? Araseka cyane, araseka arambaza ati nawe uri umutesi. Ese kubera iki majesté? Turatinyuka kuvuga ko nta moko yabagaho? Ati basubira muri bya bindi yigeze kubwira BBC, avuga ko we yari afite izina rya Gitutsi ryandahindurwa, akagira n'izina ry'ubwami ari ryo rya Kigeli wa gatanu. Atari ko ngewe nakuranye data niwe wandeze, twabanye muri Kongo igihe kirekire, yirirwaga ambwira amateka, ambwira ko abatutsi n'abahutu bahoze kuva kera. Ati data yambwiye ko ndetse burya n'ibyo bamwe bavuga atari byo. Arambwira ati kera nta mututsi watekeraga umwami. Ati abatekeraga umwami ibyo yaryaga n'abahutu specifiquement. Ryari itegeko rizwi n'ibwami gusa. Byasobanuriye byinshi cyane, ariko arambwira ati icyo nashaka kukumvisha ni uko ayo moko yamye ariho, yamye abaho. Abahutu bahozeho, abatutsi bahozeho, abatwa bahozeho, abazungu baje badusanga. Ntabwo rero Kigeli navuga ko ari umwana wavutse muri 60 cyangwa muri 70, ni umuntu wavutse muri za 30, avuka ari hamwe n'umubyeyi we Musinga. Navuga ko mu bana ba Musinga Kigeli niwe wagize Imana, agakura ari hamwe na se, yiga amateka y'u Rwanda yabwiwe n'uwamubyaye kandi wari umwami. Ibindi bari abamurashi bavuga ibyo batazi. Ntabwo nzi icyo aho yavanye ari amateka yose, ariko we ayavugisha urwango, mu gihe umwami Kigeli we atakoreshaga amagambo y'urwango. Yavugaga amateka nk'uko yabwiwe n'ababyeyi, kumubwira ngo nta bahutu babaho cyangwa nta batutsi yarasekaga. Ariko ambasaderi, urumva Murashi hari aho yageze aravuga ati mu Rwanda hari igisekuruza cya Mututsi, ariko nta gisekuruza cya Muhutu uzigera uhabona. Ari naho yavuze abantu nk'aba Twagiramungu Faustin, aravuga ati nubwo ari umusaza bwose kurenza Nahimana, atariko nawe umubajije igisekuruza cye ntiyarenza igisekuruza cya gatatu. Ati ntago yagusobanurira aho igisekuruza cya Muhutu giherereye. Urwo n'u Rwanda baremye rutarwanda rwa Gasabo. Noneho rero amahara kubiri yabayeho hagati y'u Rwanda niyo gomoko ya jenoside. Kuba raje barema abahutu batabagaho, batitaye ku nkomoko zabo, zo mu Bashi, zo mu Bahavu, zo mu Bandande, zo mu Bahunde, bazaga bikoreye imizigo bakaza bakaba mu Rwanda, kubera ko badasana abatutsi, abazungu babasanga bavuga ngo n'abahutu. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney, uyu mugabo aravanga ibintu cyane, akisubiramo, akivuguruza mu byo yavuze. Atangira ikiganiro yavuze ko u Rwanda cyari igihugu kinini cyane, kigenda kigafata hakurya muri Kongo, kigafata muri Tanganyika, kigafata i Bugande, ndetse ku buryo yashatse kuvuga ko cyakoraga ku nyanja. Nyamara yarangiza aba baturage bari batuye muri urwo Rwanda rw'icyo gihe akabahindura abanyekongo baje gutura mu Rwanda. Ibi bintu ambasaderi urabyumva gute? Mu by'ukuri abiza tese yabibwiwe n'iki? Ibyo twagira mu ngwazi byose yabibwiye Murashi. Kuki bumva ko twe tutazi abatubyaye? Ko ari bya bintu byo gusuzugura abantu bikabije. Ikimubwira ko twagira mu ngo atazi igisekuru cye n'iki? Kubera gusa ko ari umuhutu. Urumva ko harimo ikintu cyo gushotorana no kuvuga ibintu harimo ubwirasi.
ni ukuvuga ko abahutu badafite memoire nicyo ashaka kuvuga, ngo ntabwo umuntu azi abasekuru, ariko ni igitangaza. Bwana Matata Joseph, igisekuruza cya Muhutu uzi aho cyaba giherereye? Birababaje, ndakubwiye birababaje. Muri make nta tegeko ry'u Rwanda mu mategeko rivuga ko umuntu agomba kumenya igisekuru cye, nta tegeko ririho, ntaryo nzi. Ariko nanone umuntu yavuga ko kutakimenya nabyo ataba ari byiza, kuko umuntu kutamenya aho akomoka nabyo ni ikibazo. Biterwa n'umuco. Ejo bundi Kabarebe mwabonye umuco arimo guha urubyiruko, abwira abana bo muri ARG bacitse ku icumu, ababwira ko inshingano yabo ari yo kujya guhiga bene wabo. Iyo ni memoire, navuga ko niwo murajya arimo kuba. Abahutu wenda bigishaga abana babo guhinga, bakamenya korora, bakamenya gusigasira imbuto, nkeka ko ari icyo byaba bikomokaho. Nanjye ubwanjye ntabwo wambaza ibisekuru byo byakure cyane ngo mbimenye rwose, ko nta wigeze abimbwira. Bampaye izindi ndangagaciro zindi zituma mba umuntu witwara uko nitwara kimuntu, abamenya ko umuntu ari nk'undi. Murakoze. Urakoze cyane. Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ndagira ngo nkubaze, kuba umuntu atazi igisekuruza cye cya Muhutu aho gikomoka, utekereza ko byakagombye kumwambura ubunyarwanda? N'ubuhutu ntibyabimwambura, kuko si ngombwa gusubira kuri Adamu na Eva, kuko ubu batwigishije ko ngo twese dukomoka kuri Adamu na Eva n'abirabura twese ngo niho dukomoka. Ubwo rero kugira ngo umuntu agire indangagaciro nk'uko Matata bivuze, ntabwo bisaba ko ugomba kubuzi niba ukomoka kuri kanaka cyangwa kuri kanaka. None se buriya abana cyangwa abuzukuruza babishe umwami Rutarindwa bumva bibateye ishema? Wenda Murashi ashobora kuba aryiyumvamo uko yiratira ubwega, ashobora kuba ari n'umwega ukomeye nka ba Kagame. Ariko nakubwira ko abantu bishe umwami Rutarindwa mu Gifaransa babita regicide, abantu bica umwami kandi bamwishe bamurenganya. Serwabugiri yari yamwimitse, yamuhaye umwanya. Urumva rero ko kugira igisekuru ntacyo bivuze. Ushobora kugira sogokuru wawe, sogokuruza yari inyamaswa wenda yarisha abantu. None se buriya Kagame ntari kubyara? Abuzukuru be bazajya bavuga ngo dufite ishema? Ntacyo bivuze. Ngewe ntakubeshye, nzi igisokuru cyanjye nko kuri generation eshanu, kubera ko nigeze kugira Imana nkabana na nyogokuru ubyara data, nkajya mubaza. Yewe kubera ko nge ni ikintu cyanyenterezaga mu mashuri, nigaga ibya anthropologie, sociologie n'ibiki, ugasanga iteka koko na biriya bya authenticité byo muri Kongo byatumaga tubyitaho. Naramubajije muri 75, namufashe n'ijwi n'ubundi abifite, kuko yambwiye amazina ya sekuruza n'ibindi, ambwira n'ibyo kwa data, byombi ndabifite. Ariko ni ibintu bitantera ishema by'umwihariko, kuko sinzi n'icyo bakoraga abo ngabo. Mfite amazina yabo gusa. Ayo mazina se avuze iki? Hari uwitwaga Barinda, banza ari sogokuruza wanjye. Babarinda ni ibihumbi mu Rwanda. Ubwo se kuvuga ngo ndi umwuzukuruza wa Barinda bimariye iki? Ngo ndi umwuzukuruza wa Muhutu cyangwa wande bitumariye iki? Reba u Rwanda rw'ubu rufite amateka atari meza. Ikibazo mfite uyu munsi si ukwibaza niba abanyagisenyi b'ubu ari abahunde, si ukwibaza niba abanyabyumba hari abaciga bo hakurya, si ukwibaza niba abanyakibungo ari abatanzaniya cyangwa abanyabutare ari abarundi. Ikibazo mfite uyu munsi ni ukwibaza nti abita abanyarwanda, twe twitwa abanyarwanda, turi mu kiriya gihugu gifite umupaka tuzi wa none, tutari bampatse ibihugu, tudashaka kujya gufata ubutaka bw'ibindi bihugu. Ruriya Rwanda twarubanamo dute, aho kujya gusubira inyuma ngo turi bene Mututsi, turi bene Muhutu? Ntacyo ibyo bitumariye. Twibaze tuti, ko bavuga ko abahutu bisha abatutsi, ni ukuvuga abahutu babicanyi, ntabwo ari abahutu bose. Ko bavuga ko inkotanyi zirimo abatutsi cyane, ariko nabwo si abatutsi bose babikoze, ko bisha abahutu.
kandi ko n'ubu ayo moko agishyamiranye, ko bamwe bavuga ko bahezwa, ko bamwe bavuga ko batotezwa. Ikibazo mfite muri iki gihe ni ukwibaza nti byagenda bite kugira ngo abanyarwanda bose bagire umutekano, bafatwe kimwe, bagire amahoro, ubumwe bwubakwe, niba hari ibibi bakoranye nk'ubwo bwicanyi biyunge, noneho twese tubane mu mahoro, tubane ntawe uhezwa. Niba tugomba gusangira dusangire ntawe ugiye kurira inyuma y'inzu. Nicyo kibazo mfite, naho kuvuga ngo ntawamenya ngo sogokuruza wa kera witwaga Muhutu. Ibyo rero ni amateka yandi. Kera ikindi navuga nuko na biriya Murasha avuga, kera ntabwo abanyarwanda bari bazi kwandika. Hari byinshi bavuga bagiye bumva amahushuka, ariko rero nabyo ni byiza kuba twakwibuka amateka yacu, ariko bitagombye kutubera umuzigo. Amateka ntakaturemerere cyane, ntakaturemerere cyane. Hari umuntu duherutse kugirana ikiganiro wambwira ngo ibyo mvuga nguko ndi umuhutu nkaba n'umututsi ngo ari ugupfobya amateka. Ntabwo bindemereye rwose. Navutse nakuze nzi ko nabyawe n'ababyeyi bakomoka, umwe ni umuhutu undi yari umututsikazi, bombi badahuje ubwoko. Ibyo birampagije, nkumva nge naharanira ko ayo moko yombi nkomokamo yahura tukagira amahoro twese. Kuba mu gihugu uzi ko amoko ukomokamo arwana buri munsi, burya biravuna cyane, biravuna. Ariko rero n'abandi badahuje amoko abiri nabo bakeneye amahoro, bakeneye ko twabana neza. Kagame ntagakomeze kuturoha, ntagakomeze kutujyana mu bantu badusubiza muri rucunshu gusa, batwibutsa ko bo bafite inkomoko ko abandi batayifite. Ibyo ni ukuroha abanyarwanda, ni ugusenya ubumwe duharanira twese. Urakoze cyane. Urakoze cyane. Tugeze ku musozo w'ikiganiro, ariko ndagira ngo mbaze Matata nk'umuntu w'inararibonye, nawe wari uri kandi mu Rwanda mu gihe cy'intambara yo muri 90 ndetse kugeza muri 94, bene izi ngengabitekerezo z'urwango zo kupfobya abandi bantu, kubambura ubunyarwanda, zagiye zireberwa cyane bitewe n'abantu bari ku butegetsi. Ubu sintekereza yuko iyo inkotanyi zidatsinda wenda hakaba haragumyeho guverinoma iriya yiswe y'abatabazi, sintekereza ko abantu bari babifite muri bo bari kubiharirwa. Uyu munsi umuntu nka Murashi arahaguruka akavuga ibintu nk'ibi ngibi ku mugaragaro, kandi anavuga yuko ibyo bintu avuga nibyo byateye buriya bwicanyi bwo muri 94 bwakorewe abo mu bwoko bw'abatutsi. Uyu munsi akavuga ibisa nabyo, ubutegetsi buriho bukamurebera. Bwana Matata, ibi ntabwo bivuze ko ejo cyangwa ejo bundi dushobora kwisanga mu kindi kintu cy'ubwicanyi ndengakamere cyangwa twakwita jenoside? Urakoze cyane kumbaza icyo kibazo. Baca umugani ko ideology ni ingengabitekerezo. Iryo jambo nyirango mbere hari ntaryo twagiraga. Numvise bambwira ko umugabo witwa Depite Safari Stani ariwe waba waratanze icyo navuga iyo traduction, avuga abantu ari nacyo byaje no guhinduka mu icyaha. Ubu nyine bahimbye ikindi cyaha gisha cyitwa ingengabitekerezo. Ariko icyo nakubwira ni kimwe, nuko ahantu hose bashize imbere ingengabitekerezo, ntibashyira imbere ibikorwa, ntibashyira imbere ibimenyetso simusiga bigaragaza ko abantu ari abantu cyangwa ko ari inyamaswa cyangwa se ko ari iki. Umuntu agashaka kwihisha mu bantu ariko arimo agira ngo akore ubunyamaswa ari mu bantu, cyangwa se agafata abantu akabahindura inyamaswa, cyangwa akabatoza kuba inyamaswa, akabatoza gukora nk'inyamaswa. Ibyo bintu nibyo bizahitana abantu. Nafata urugero ko Hitler hano mu Burayi yafashe Abadage babwira ko ngo bakomeye cyane, ko ari ubwoko bwo hejuru, ko abandi bazungu ari utuzungu tw'utunyamaswa ashobora kwica. Cyane cyane Abayahudi bo abogeraho buri miro, avuga ko ari ubwoko bubi, ari nyokombi, bagomba kwica abantu bakabamara. Nkuko n'ubu mu Rwanda bagira gutya Abahutu ngo ukumva bavuga ngo ni umwanda, ngo ni ibimonyo,
nk'uko no ku gihe cya jenoside mu gihe cya jenoside muri 1994 naho hari abahutu bagiye gutya bavuga ngo twatunyenzi cyangwa se inzoka ibintu nk'ibyo. Ibi nk'uko Jean Marie Vianney yahoze abivuga mu kanya avuga ko icy'ingenzi ni uko abantu bagomba kuva muri aya. Nk'ubu nafata nk'urugero rworoshye cyane. Urabona abanyekongo ukuntu bamaze kwikoma abanyarwanda, cyane cyane abanyarwanda bo mu bwoko bw'abatutsi. Kandi Kongo ni igihugu kinini gifite n'imbaraga, gifite n'umutungo, ku buryo naho bivuga yuko umunsi umwe abanyekongo badashobora kujya gutya bakabona imbaraga bakaza bakatunyura hejuru. Baduhoye gusa buriya bwicanyi intambara ya Kongo yabashoyemo, kandi bakabibona ko bicwa n'abanyarwanda n'uyu munsi n'agasuzuguro. Urabona mu kwegeza mu ijwi baticeceka mvuga uvuye aho ngaho. Politike ya superiority, ya domination, politike yo gushaka kugira ngo wicare abandi ku gakanu, ni nayo yateje ibibazo muri 1959. Ni nayo yatumye abanyarwanda badashobora kubana nk'abana bakanyarwanda bose hamwe. Umwana umwe yatangiye kuba igisambo agashaka kugira ngo abandi abambure, abima, abacure, abigizeyo, bibyara tujura intambara. Icyo nyine narangiza mvuga, nasaba abavandimwe bacu b'abatutsi bakomoka mu Rwanda, mu Burundi no muri Kongo wenda no mu Uganda, ko bareka gutega amatwi, bareka gukurikira umuntu witwa Perezida Kagame kimwe n'undi muntu wese wakwitwaza ubwoko bw'ubututsi ngo ababwire ko baremewe gutegeka, nk'uko bashobora gukorana n'abazungu bampatse ibihugu, bagafata abandi baturage, izindi peuple zituye cyangwa zikomoka muri kariya karere bakazigira abacakara bazo nk'abiri barimo gukora abanyekongo. Ugafata ugashyira imbere ubwoko bwawe ukumva ko ushaka gukandagira abandi ukoresheje imbaraga cyangwa ukoresheje amanyanga cyangwa ukoresheje ikinyoma. Ibyo bintu ntabwo bizafata, bizabashyira mu kaga, nta mahoro bazigera bagira niba bakurikiye ideology nk'iyo, niba bakurikiye ingengabitekerezo nk'iyo yo gushaka gusuzugura abandi, gusuzugura andi moko atuye muri kariya karere, gusuzugura ibindi bihugu, gusuzugura ikiremwa muntu aho kiri. Njya numva banavuga ngo abazungu ntibazi ubwenge kubera ko batazi kubeshya, nabo nyamara bazi kubeshya. Ntabwo abazungu ari ibicucu. Kuba bafite ubwenge bwabo bwo mu bitabo banditse si n'ubwenge ahubwo n'ubumenyi. Buri muntu wese n'utazi gusoma no kwandika abazi ubwenge. Nasabaga rero rwose ko abanyarwanda tugarura ubwenge ku gihe, tukareka kumva ko hari umunyarwanda urusha undi ubwenge, umurusha amayeri, umurusha kubeshya, umurusha imbaraga se, umurusha uburebure, umurusha ubugufi se, cyangwa se umurusha imbavu nyinshi, cyangwa se wumva ko amurusha ubundi bwenge. Abantu bararesha umuntu yaba afite santimetero metero 1 na santimetero 50, n'undi yaba afite metero 2. Abo bantu ni biremwa muntu bafite umutwe umwe, bafite ubwonko bumwe, bafite amatwi abiri, bafite amaso abiri, bafite amaboko abiri, bafite intoki 10, bafite amani 10. Rwose nta muntu wagombye kwicaraho ngo yigiri akaraha kajya he. Umuntu wese kuri iyi si yarakwiye kumva ko ari umuntu akubaha undi, kuko twese Imana yaturemye mu ishusho ryayo. Numva n'abampagarare aho ngaho bwana. Urakoze cyane. Ambasaderi Jean Marie Vianney, ndagira ngo ugire ikintu ubwira aba bantu bafite bene izi ngengabitekerezo. Ku rwanjye ruhande uko mbibona, sinzi namwe, ubwo buri wese afite uko abibona, ariko ngiye mbona ko izi ngengabitekerezo zimeze gutya ntizitangiye none. Iyo ukurikiranye amateka yo mu gihe cya cyami, ukareba amateka yo muri Repubulika, cyane cyane muri ya myaka ya nyuma y'intambara, ukareba amateka nk'aya ngaya y'abantu nka Murashi n'abandi bagenda bayagaragaza, ko twavuze Murashi gusa ariko hari n'abandi bayafite. Twavuze no kuri Padiri Thomas, nawe nyine uherutse gukora ikintu nk'icyo ngicyo. Ndagira ngo ugire ikintu ubwira bene abantu bafite bene izi ngengabitekerezo, ubonereho no gusezera ku bari baduteze amatwi. Bwana Ambasaderi Jean Marie Vianney, nagira ngo mbanze ngire icyo mvuga ku yo wabaye nk'uvuga mu kanya, uvuga uti ndakeka ko biriya na kera ntibari kubikurikirana ngo babihane, ariko nkeka ko atari ukuri.
nakubwira nko muri 1992 ndumva ariho mu kwezi kwa 11 niba nibuka neza niho Mugesera yavugiye ya magambo. Buriya Mugesera ntabwo leta yamushyigikiye muri biriya, ahubwo bashatse kumufata ngo bamukurikirane. Mugesera buriya yavuye mu Rwanda atorotse, ntabwo yaciye mu mayira asanzwe, yaratorotse hafi ngo bamufate rwose abikurikiranweho amagambo yakoze. Ibiri ababeshya bindi ngo leta yaramuhagarariye kugira ngo avuge amagambo mabi, ntabwo ari byo. Icyo gihe Premier Ministre yari Nsengiyaremye, hariho guverinoma ihuriyeho n'amashyaka anyuranye. Iriya disikuru yakoze ntabwo leta yayirebereye, bashatse kumuhana hakurikirwa amategeko, abaca mu jisho arahunga nibwo yagiye muri Canada. Matata ndumva yasezeye, ariko nagira ngo ngaragaze ko nishimye ko nahuriye na Matata muri iki kiganiro cyiza, ikiganiro kitarimo passion cyane, ariko nanone kibabaje kumva umuntu w'umunyarwanda wabaye ambasaderi, akaba depute, ngo akaba ari n'umwanditsi, ajya hanze akavuga amagambo nk'ariya yo kwanganisha abanyarwanda, yo gutesha ubwoko bumwe bw'abahutu agaciro, akabiha titre ngo aravuga Ndahimana wariwe. Ntabwo ari Padiri Thomas yavuze. Mu gice cya kabiri ashobora kuba yaravuze Padiri Thomas cyane, ariko mu gihe mucyo numvise icya kabiri sindacyumva neza, ntabwo yigeze yibasira Padiri Thomas cyane, ahubwo yavuze Thomas akavuga ati ni umuhutu, abahutu bose dore uko bameze. Nareke gusebanya. Ibiriya navuze ko Thomas nawe ashobora kuba yibeshye ku nkomoko za Kagame, si ukumupinga, ariko njye ndavuga gusa ko ibyo nzi ngewe bidahuje n'inkomoko yahaye Kagame. Kagame ni umunyarwanda, yabyawe n'abanyarwanda, ibindi tubyihorere. Ntabuze aho ba mama bahuriye na ba data uko batubyaye, ndumva bitagomba kujya ku karubanda. Nuko ngiye mbibona. Murakoze cyane. Urakoze cyane Ambasaderi Jean Marie Vianney Ndagijimana, ndagira ngo tugushimire umwanya wahaye biza tubirira tugaceceka kugira ngo mudufashe gusesengurira abanyarwanda iby'iki kibazo cy'abanyarwanda bakomeje kwambura abandi ubunyarwanda, ndetse no kubasuzugura mu buryo bw'indengakamere. Dushimire kandi Bwana Matata Yosefu, nawe tugushimira uruhare wagize muri kino kiganiro, tunizera ko n'ubutaha nitugutumira mu kiganiro biza tubirira tugaceceka uzakitabira. Banyarwandakazi, inshuti bakunzi b'urubuga biza tubireba, ibi byose biza nyine tubireba hanyuma tukicecekera. Abari bariho mu myaka ya za 59 bavuga ko imivurungano yabaye muri 59 ishobora kuba yaraturutse ku mateka y'ubwami uko bwafataga igice kimwe cy'abanyarwanda bo mu bwoko bw'abahutu, hanyuma biza gutuma abahutu bivumbagatanya ku ngoma ya cyami. Hanyuma abari bariho mu myaka ya za 90 murabyibuka neza ko abateye muri 90 abanyarwanda bari baturutse Uganda, bavuze yuko gutera babitewe nuko mu by'ukuri abantu bo mu bwoko bw'abatutsi bagiye bafatwa nabi n'ingoma za gihutu cyangwa se Repubulika ya mbere n'iya kabiri, ndetse bakageza aho bamburwa ubumuntu n'uburenganzira butandukanye. Ubu rero turi mu ngoma ya FPR, n'ubundi hakaba hatangiye kugaragara ikindi gice cy'abantu bambura abanyarwanda ubumuntu bwabo, bakabambura ubunyarwanda bwabo, bishobora kuzatugeza n'ubundi mu kaga nk'ako twagiye duhura nako mu myaka yatambutse. Ibi rero ni ikintu cyo kwamaganwa na buri munyarwanda, kuko amateka yigishijwe igihe kinini yerekana ko aya moko yombi akunze kwamburana ubunyarwanda, ni ukuvuga abahutu n'abatutsi, bose ntawe ufite inkomoko mu Rwanda, ko hariho abitwa basangwa butaka, ndetse benshi bakaba batekereza yuko impamvu izina ry'abasangwa butaka ryakuweho hagashyirwaho izina ry'abasubijwe inyuma n'amateka, haba hari andi mateka mashyashya ari gushaka kwandikwa. Ibi rero ni ibintu abanyarwanda mu by'ukuri bakwiriye kurwanya,
ukarwanya umuntu uwo ari we wese, yaba ari uwo mu bwoko bw'abahutu, yaba ari uwo mu bwoko bw'abatutsi, ushaka kwambura undi munyarwanda ubunyarwanda. Kuko ari ibyo ngibyo abantu batashye ejo bundi muri 1994 ntabwo twaba tubemera nk'abanyarwanda, kubera yuko abenshi muri bo bavukiye mu mahanga, ariko kubera ko tuzi amateka y'igihugu cyacu n'abanyarwanda kandi bagomba kugira uburenganzira ku gihugu cyabo. Bityo rero n'abandi bose aho abantu bagiye baturuka hatandukanye, ntekereza yuko imyaka cyangwa se amateka bafite ku gihugu cy'u Rwanda abemerera kwitwa abanyarwanda. Inshuti muduteze amatwi, icyo kintu rero tukirwanye twivuye inyuma, twemeranywe ko turi abanyarwanda, twemeranywe gusangira ibyiza by'igihugu, twubaha amategeko, twubaha uburenganzira bwa buri wese. Abyara umwana wiswe Kagame, abatizwa Paul. Uwo mucuruzi rero muri Ethiopia yaje, hari abatekereza ko yaje kuzamenya ko yasize abyara umwana, ndaza kubigeraho nenda gusoza. Bivugwa ko yaje no kumuhamagara barongera barabonana, ariko nyuma cyane barabonana ni na kado yamuhaye, turaza kuyivuga nyuma yaho. Ariko ubwo uko Paul Kagame yavutse mwarangije kubyumva, yabyara n'umwanya wa Ethiopia, bivuga ko atari umunyarwanda, kuko nyina ari umunyarwanda, yari umunyarwandakazi kandi w'ibwami. Ni umunyarwanda, ntabwo uri kuvuga ko Kagame Paul atari umunyarwanda, umunyarwandakazi w'ibwami, ariko si umubyara ntabwo ari Rutagambwa, ni uwo mucuruzi w'umunya Ethiopia. Ibyo mwari mubizi, ushaka kubikerenza. Inshuti muduteze amatwi rero, uwo nawe mwumvishe ni Nahimana Thomas, Padiri Nahimana. Arasobanura ko ngo Perezida Kagame yabyawe n'umunyetiyopiya. Nubwo avuga ko yemera ko Kagame ari umunyarwanda, ariko burya twese nk'abanyarwanda turabizi neza ko ubwoko bw'umuntu cyangwa se ubwenegihugu mu banyarwanda umuntu abikomora kuri se umubyara. Ni ukuvuga ko niba uvuga ko umuntu yabyawe n'umunyetiyopiya, uba ushatse kuvuga ko ari umunyetiyopiya. Ibi rero nabyo ntaho bitanira mu by'ukuri n'iby'uyu musaza Murashi Izayi yavuze. Mwakoze cyane rero, dusoze kandi dushimira abakunzi bacu. Tubasabe bakomeze gutanga ibitekerezo mu biganiro tubagezaho. Murakoze cyane, mugire amahoro.